wavukira mu barozi, uzaturana nabo, uzabaturamo ariko ntuzapfa, uzaturana n'abakwanga ariko ntacyo bazagutwara, bizaguhiga ariko ntacyo uzaba, uburwayi uzabana nabo imyaka myinshi ariko ubwo burwayi si bwo buza kukwica, kuko hari umugambi Imana yavuze ku buzima bwawe. Kuba uburwayi bugutunguye ntibisobanuye ko Imana inaniwe, kuba ibibazo bigutunguye, kuba iyo nzara igutunguye, kuba ubukene bugutunguye, kuba urubyaro rutinze, ntabwo bisobanuye yuko Imana idashoboye, ntabwo bisobanuye ko Imana idakora, ntabwo bisobanuye ko Imana inaniwe. Imana ihora itsinda, mugambi wayo irawurwanirira. Haleluya. Ngo Mose aravuka, badayimoni batabishaka aravuka, barozi batabishaka aravuka, bakonikoni batabishaka aravuka, bacwezi n'abarangi batabishaka Mose aravuka. Ngo avuka mu gihe gikomeye ariko yavukiye mu mugambi w'Imana. Yesu ashimwe cyane. Ndabasuhuje abakurikiye televiziyo yacu Life in Jesus, aho muherereye hose mu mpande zitandukanye, mu bihugu bitandukanye, abari muri Afurika, Aziya, Amerika, Oceania, ahantu hose aho buri wese aherereye, ndamusuhuje mu izina rya Yesu. Tuguhaye ikaze wowe udukurikiye, tugeze mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ry'Imana. Ngewe mugiye gusangira ijambo ry'Imana, banyita Uwizeye Francine, ni umumama w'umwana umwe, nuye mu Bugesera, nsengera kuri Zion Temple. Nshimye Imana ku bwanyu, nshimye Imana ku bw'uyu mwanya mwiza. Imana ishimwe. Imana yacu rero iduhaye aka kanya, ikoze iby'imbaraga. Tugiye gutangirana dusenga, dusaba Imana kugira ngo mu mwanya nk'uyu ijambo ry'Imana rigiye gutambuka rikugirire umumaro, nanjye ringirire umumaro, rigira aho ridukura naho ridushyitsa. Imana yacu nishimwe. Haleluya. Tugiye gusenga Imana, kuko gusenga ngo bikingura inzugi. Pawulo na Sila ngo barabafunze bashyira mu munyururu, babashyira muri gereza, aho batabonaga uwabagobotoramo, aho batabonaga uwabakiza, aho batabonaga uwabarokora, ariko ngo bararirimba, barasenga, ngo iminyururu iracika, ingoyi ziracika, ngo barangije bava muri gereza bemye kubera ko basenze Imana. Data, mu izina rya Yesu, uri Imana nziza, uri Imana idahinduka, uri Imana idahindurwa n'ibihe, uri Imana itabura uko igenza, uri Imana isobanura ibidasobanutse, uri se w'imfubyi ukaba umugabo w'abapfakazi. Ni wowe uragira Data neza kandi ugacyura neza, ni wowe ugira urwuri rwiza, izina ryawe nirishyirwe hejuru. Mwami, turagushimiye kubw'uyu mwanya mwiza duhawe. Mana, turagushimiye kubw'imbabazi zawe nyinshi watugiriye, kuko waduhaye Kristo ngo adupfire ku musaraba. Ahari hacu haba hararangiye, ahacu haba haribagiranye, ariko watugiriye neza. Uyu mwanya n'uyu mwanya tugira umugisha. Ntabwo twari ubwoko, watugize ubwoko, ntitwari ishyanga, watugize ishyanga. Himbazwe nanone Kristo, himbazwe nanone byiringiro byacu. Uri Imana y'amahoro, uri Imana idahinduka, uri Imana itananirwa, uri Imana itabura uko igenza. Turagushimiye uyu mwanya mwiza wemeye kuduha kumva ijambo ryawe. Reka ridukore ku mutima, reka ijambo ryawe ridukura ahantu ridushyitsa ahandi. Reka ijambo ryawe Mwami Imana rigira inzugi zikinguka zari zikinze. Reka ijambo ryawe Mwami Imana rigira ahantu rituvana. Mu izina rya Yesu Kristo, sengeye umuntu wese urwaye ngo umukize, sengeye umuntu wese uboshywe n'iminyururu ya Satani, wari ubohejwe mu mahinda, wari ubohejwe n'amaganya, wari ufite amarira, wararagarira n'amarira, wari ufite umubabaro n'uw'umumaro, wari ufite intimba n'uyimumare. Mu izina rya Yesu Kristo, Mana y'imbaraga, Mana y'ubushobozi, Mana y'ubutware, uwabonaga buzi inzira, fungura inzira ziboneke. Wari ubuze icyerekezo, kingura icyerekezo kiboneke. Wari ubuze Mwami Imana uko agira, numugirire neza, maze ukuboko kwawe kwiza kongere kube kubera bawe, ukuboko kwiza kwawe kongere gufate ku bantu bawe. Mana, imbaraga z'ijuru zimanuke, jambo ryawe ridurokore, jambo ryawe ridukize, jambo ryawe ridukingurire inzugi. Nk'uko Nyiringabo Imana wagiye imbere ya Kuro, nugenda imbere y'abakobwa, wakingurire inzugi, bakingurira imiryango yo gushaka, bakingurira amarembo, basore bakingurira amarembo, babyeyi bakingurira amarembo, bagabo bakingurira amarembo y'akazi, bakingurira amarembo y'ubuzima. Hindura amateka, bantu baha ubwenge, bari ku mashuri, babyeyi badafite urubyaro, nabo barababaye kandi bararushye, ariko Data niyo kuruhura. Watanga abana b'umugisha, kandi kuko baturuka kuri we kaba umwandu wawe. Nubaduhe kuko uri Imana ibikora, nubaduhe kuko uri Imana ibitanga, kandi Mwami Imana iyo watanze nawe utangira ibisubizo.
igisubizo. Nyemerera aya masaha igisubizo cyawe kimanuke, imbaraga z'abamedi n'abaperesi zimenagurike. Zatangiraga ibisubizo by'abantu, zatangiraga ibisubizo byacu, zatangiraga ibisubizo by'abakobwa, zabatangiraga iby'abagabo, zatangiraga iby'abasore. Mu izina rya Yesu Kristo mpamagaye imbaraga z'ijuru, mpamagaye presence yawe, mpamagaye gukora kwawe, kugira ngo muri aka kanya hagire ingoyi zicika, hagire imigozi icika. Ngo Paulo na Sila barasenga, iminyururu iracika, gereza zirakinguka mu izina rya Yesu Kristo. Ngo Mwami Imana Nyiringabo, abitorero bagira umwete wo gusenga, barasenga. Umugaragu wawe arafunguka Petero, maze Nyiringabo Imana asubira mube, asubira ku murimo. Nyemerera aya masaha byari byanze kwemera byemere, kandi abantu batugirira umugisha imbere yawe. Urakoze Mwami, turagushimiye kubwitangira ryari baritoya ariko rikagenda ryunguka, kandi turagushimiye kubwa buri wese ugiye gukurikira akagirirwa umugisha nawe mu izina rya Yesu. Amen. Haleluya, haleluya. Imana ishimwe. Turashima Imana kuko uyu mwanya mwiza tugiriwe umugisha, kandi ubuntu bw'Imana bwongeye kuza kuri twebwe. Gusenga bigira umumaro, gusenga bikingura inzugi, gusenga bikingura amarembo, gusenga bisubiza agaciro umuntu wari wagataye. Petero yari yataye agaciro kuko yari ari muri gereza hagati y'abasirikare 16, babiri bari bagiye bamugose, ndetse no ku muryango hari hafunze. Ngo ariko abitorero bagira umwete wo gusenga. Ndagira ngo ngubwire ngo mu rugo rwawe uragira umwete wo gusenga kugira ngo ibyawe byemere. Uragira gusengera abana bawe bari ku mashuri, uragira umwete wo gusengera ubuzima bwawe bwari bwaranze, uragira umwete wo gusenga kuko umuhate wawe atari ubusa ku Mwami. Imana ishimwe. Umuhati wagira wose ku Mana ntabwo ujya ubusa, ntabwo ujya ubipfabusa. Imana yacu ishimwe. Ngo Zakariya yari ari mu gihe cyo gutamba, yari ari mu gihe cyo gusenga, yari akiri mu murimo w'Imana, ntiyari yacogoye, yari agikomeje umurimo. Ngo arangije, ngo marayika aramugenderera. Aho wabonaga zararangiye, marayika arakugenderera, marayika kugarutseho, marayika aje kuvuga ijambo, kandi ijambo avuga ntabwo biri busigara uko yarivuze. Ariraza gukora ikintu cyari cyaranze, riraza gusubiza agaciro katari kari mu rugo rwawe, riraza gusubiza agaciro katari kari mu buzima bwawe. Ijambo ry'Imana iyo rimanutse, rimanuka ritegeka, rimanuka rirema, rimanuka rikuraho. Izina rya Yesu rihabwa icyubahiro. Haleluya. Imana yacu nishimwe. Imana ihabwa icyubahiro. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana riboneka mu Kuva, ibice byaho ni 14, murongo wa 24. Dusome mu izina rya Yesu. Ngo mu gicuku cya nyuma Uwiteka yitamuruye mu nkingi y'umuriro n'iy'igicu. Mu gicuku cya nyuma Uwiteka yitamuruye mu nkingi y'igicu n'umuriro n'iy'igicu. Yitegereza ingabo z'Abanyegiputa bacikamo igikuba, akura inziga ku magare yabo, bituma akururuka aruhije cyane. Abanyegiputa baravuga bati, duhunge Abisiraheli, kuko Uwiteka abarengera akarwanya Abanyegiputa. Imana ishimwe. Haleluya. Ahangaha ni amagambo dusomye. Imana yitamururiye Mose, aho Mose yari igihe cyari cyarageze yuko Imana ije gutabara. Imana ishimwe. Ngirangije ibona yuko Mose ari we muntu izacamo, ibona ko Mose ari ukwiye, ibona ko Mose ari we umuntu yiteguriye. Imana yacu nishimwe. Umugambi w'Imana uri ku buzima bwawe, ibikurwanya ntibibura, ibikurwanya birahaboneka, ariko Imana yiteguye kurwanira umugambi wayo, ihora yiteguye kurwana intambara, ihora yiteguye kurwana inkundura. Imana ishimwe. Niba uri mu mugambi w'Imana ntugire ubwoba, zo ntambara ntizizakwica, zo ntambara ntizizagutsinda. Ngo Mose avuka mu gihe gikomeye, muri cya gihe ngo abana b'abahungu bose bavukaga ngo bakabica mu Egiputa. Ngo nangije Farawo atanga itegeko, aravuga ngo abana b'abahungu ntibakabeho. Nubwo waba uri mu gihe kitari cyo kubaho, ariko kubw'umugambi w'Imana urabaho. Nubwo waba utari mu gihe cyo kuvuga, umugambi w'Imana uzatuma uvuga. Nubwo waba uri mu gihe cyo kwamburwa ijambo, mu gihe cy'umugambi w'Imana ijambo uzarihabwa. Nubwo waba uri mu gihe cyo kutahabwa agaciro, igihe cy'umugambi w'Imana kizatuma ugira ijambo. Imana ishimwe. Ngo Mose avuka bikomeye, avuka bitemewe, avuka bidakunda. Wavukira mu barozi, uzaturana nabo, uzabaturamo ariko ntuzapfa. Uzaturana n'abakwanga ariko ntacyo bazagutwara, bizaguhiga ariko ntacyo uzaba. Burwayi uzabana nabo imyaka myinshi, ariko ubwo burwayi si bwo buza kukwica, kuko hari umugambi Imana yavuze ku buzima bwawe. Kuba uburwayi bugutunguye ntibisobanuye ko Imana inaniwe. Kuba ibibazo bigutunguye, kuba iyo nzara igutunguye,
kuba ubukene bugutunguye, kuba urubyaro rutinze, ntabwo bisobanuye yuko Imana idashoboye, ntabwo bisobanuye ko Imana idakora, ntabwo bisobanuye ko Imana inaniwe. Imana ihora itsinda, mugambi wayo irawurwanirira. Haleluya. Ngo Mose aravuka, badayimoni batabishaka aravuka, barozi batabishaka aravuka, bakonikoni batabishaka aravuka, bacwezi n'abarangi batabishaka Mose aravuka. Ngo avuka mu gihe gikomeye, ariko yavukiye mu mugambi w'Imana. Imana ishimwe ko umugambi wayo udasubizwa inyuma, mugambi wayo utanyeganyezwa, mugambi wayo utananizwa. Ngo mama we ananiwe kumuhisha, ngo amezi 3 ashize, ngo amubohera akato. Birashoboka ko bakunaniwe, aho wabubonye bakunaniwe niho Imana ije kwikorera, aho bari bakurambiwe niho Imana yururukiye gukora. Imana ishimwe. Ngo Mose baramufata bamujyana mu kato, ngo bamushyira ku nkombe y'uruzi. Ariko muri ako kanya inama iri guterana mu rugo wabo wa Mose yuko bagiye kumushyira ku ruzi. Inama y'ijuru iraterana, iteranwa nuko bagiye kuzana umukobwa wa Farawo nawe akaza kumurokora. Imana ishimwe. Iyo umugambi w'Imana uri ku muntu, akizwa n'uwari kumwica, arokorwa n'uwari kumuhemukira, wari wamugambireho ikibi niwe umugirira neza. Haleluya. Ngo mangize mukobwa wa Farawo, ngo abura amahoro, ngo arangije ngo agira icyokere. Imana igira ibintu iteza icyokere yakakanya ku buzima bwawe, kubw'umugambi w'Imana, kubw'umugambi ukuriho, kubw'Imana yakuvuzeho, kubw'Imana yakugambiriyeho. Wava ku gisasiro bitagize umuntu n'umwe ubigiramo uruhare, hatagize umuntu n'umwe ubigiramo ubushobozi, hatagize umuntu n'umwe ubigiramo ububasha, kubera ko ari Imana. Imana nihabwe icyubahiro. Ngo Mose ari mu kato, ahari yabonaga zarangiye, aho birangiriye niho Imana itangiriye, aho byanza niho Imana igiye gutanga itangiriro ryabyo. Imana ishimwe. Ngo Mose yari mu kato, icyo usabwa ni uguceceka mu kigeragezo, icyo usabwa ni ugutuza, kubera ko Mose yaracecetse. Iyo yibeshya akarira, ingona zari kumwumva zikamurya, iyo yibeshya akarira, ibibazo byari kumuvukira, hari abari kuza kumugirira nabi. Mose nawe yarabimenye. Iyo uri mu kigeragezo urakimenya, ukamenya igihe urimo. Icyo Imana igushakaho ni ukumenya igihe urimo, ukamenya uko uvuga, ukamenya uko ugenda, ukamenya uko witwara. Menya uko ugenda muri abo bakwanga, menya uko ugenda muri ibyo bikurwanya. Imana ishimwe. Ngo umukobwa wa Farawo aramanuka, ngo amaze kumanuka, ngo mu gihe ari kwisuganya, ngo abagajawe barimo baratembera, ngo babanze barebe yuko ku nkombe nta kibazo gihari, ngo bahasanga umwana. Haleluya. Icyari kimanuye umukobwa wa Farawo si ukoga. Imana igiye kugira abantu ibuza amahoro ku bwawe, si ukoga, ahubwo kwari kugira ngo Mose abone ubutabazi. Imana ishimwe. Igihe cy'Imana cyageze, ntabwo Imana ivugana nawe, ahubwo ivugana nawe igisubizo cyawe kiri. Imana yavuganye n'umukobwa wa Farawo kugira ngo Mose arokoke. Haleluya. Imana yavuganye n'umwami kugira ngo Morodekayi arokoke. Haleluya. Imana yavuganye n'umwami kugira ngo Daniel ave mu rwobo. Ntabwo Imana yari buvugane na Daniel kuko ntacyo byari kumara. Ibyari kugira umumaro nuko Imana ivugana n'umwami kugira ngo abyuke ajya kumureba. Haleluya. Uyu mwanya si ngombwa ngo Imana ivugane nawe, ahubwo Imana igiye kuvugana n'abafite igisubizo cyawe. Imana igiye kuvugana n'abafite ubutabazi bwawe. Imana igiye kuvugana n'abafite ibyawe bari barabigundiriye, barabirekura babishaka batabishaka, barabirekura kuko ari Imana yabivuze, barabirekura kuko ariko mugambi w'Imana umeze. Imana ishimwe. Mugambi w'Imana waravugaga ngo Mose agomba kuzakura Abisirayeli mu gihugu cya Egiputa, niyo mpamvu atagombaga gupfa. Imana ishimwe. Imana ishimwe cyane. Ngo Mose arangije akibona umukobwa wa Farawo nawe arabimenya. Haleluya. Ngo ararira. Noneho Imana ituma umukobwa wa Farawo agira imbabazi. Jambo ryarambwiye ngo iyo umugenzereze y'umuntu inejeje Uwiteka, ituma n'abanzi be buzura. Imana izatuma n'abakwangaga bagushakira ibyiza bazabimenya ari uko ibyiza bamaze kubyakira, bavuga ngo byagenze bite ko twari tuzi neza ko twari tumutezeho urupfu. Imana ishimwe. Ngo arangije Mose nihuse mu nkuru abaho arakura, aragenda, ngo aza guhunga. Ariho twasomye mu bice 14 ngo Imana imugambiriraho umugambi. Imana ishimwe. Ngo imusanga mu gihuru kuko yari yumvise gutaka kw'Abisiraheli. Haleluya. Nakubwiye ngo Imana ije gutabara ntabwo ivugana nawe, ivugana naho abantu bafite ibisubizo byawe bari, ivugana naho akazi kawe kari, ivugana n'urubyaro rwawe aho ruri, ivugana n'ibisubizo byawe aho biherereye. Haba hari inzitane y'amahwa, haba hari ibibazo, haba hari intambara, haba hari amasasu, haba hari bombe atomike, haba hari abantu bahagose, niyo haba abarinzi mu buryo bwose, iyi Imana yamanutse nawe wayitangira. Haleluya. Ngo Mose
ngo agiye kumva ari mu gihuru ngo atangira kubona igihuru cyaka. Muri aka kanya Imana igira ibintu icana kugira ngo abantu bari bafite ibisubizo byawe batangire gushakisha bamenye impamvu y'ibiri kubacanaho. Imana ishimwe, ibacaneho umuriro, Imana ibatseho umuriro kugira ngo ubone igisubizo cyawe. Imana ibacaneho umuriro kugira ngo ubone ubutabazi. Imana ibacaneho umuriro kugira ngo ubone ubufasha bwawe. Imana ibacaneho umuriro kugira ngo Imana nawe igusubize igukure aho wari uhagaze. Haleluya. Ngo arangije ngo aravuga ngo bibaye gute? Imana iramubwira ngo mvi bibaye, numvise gutaka k'ubwoko bwanjye, numvise kuniha kwabo, numvise amarira yabo, numvise amaganya yabo, numvise amarira y'abashomeri, numvise amarira y'ababyeyi badafite abana, numvise amarira y'ababyeyi ngo zasenye, nabyumvise noneho manuwe no kubatabara. Haleluya. Ngarangije ngo ako kanya Imana ivugana nawe. Mose arahaguruka arayumvira, baragendana. Iyo wagendanye n'Imana ntabigutera ubwoba, iyo wagendanye n'Imana nta byakunesha. Ngo bageze mu gihe gikomeye, Imana yacu nishimwe, ngo mu gicuku cya nyuma Uwiteka yitamurura mu nkingi y'igicu y'umuriro. Haleluya. Ngo Imana iritamurura ikura inziga ku magare y'Abanyegiputa ngo zikururuka ziruhije. Impamvu ubona abarozi baguroga ntupfe nuko Imana yakuye inziga ku magare yabyo. Impamvu ubona bagutereza, impamvu bakurwanya mu kazi ntibakwirukane ngo bagushobore, ni ukubera ko Imana yaciye imbaraga ibyakwirukansaga. Haleluya. Ngo arangije Imana yacu nishimwe, ngo Abanyegiputa nabo barabimenya, abanzi bawe nabo barabimenye ko Imana yakwigendereye, abanzi bawe barabimenye ko Imana yakwibutse. Haleluya. Abanzi bawe barabimenye ko Imana yakugarutseho, abanzi bawe barabimenye ko Imana yagutabaye, abanzi bawe barabimenye ko Imana yakurwaniriye. Haleluya. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Abanzi bawe barabimenye, baravuga ngo kubera ko Imana irwanije Abanyegiputa ikarwanirira Abisiraheli. Imana ishimwe, kubera ko Imana ije kukurwanirira, humura, witinya, wikuka umutima. Nari nkubwiye ngo mu gicuku cya nyuma Imana yitamuriyeho. Igicuku cya nyuma Imana ihinduye amateka. Buri muntu wese agira igicuku cye, ariko igicuku wari urimo cyose Imana iguhaye igitondo. Mana turagushimiye kubw'igitondo utangaje, kuko abari bari mu gicuku cya nyuma, mu gicuku cy'amarira, mu gicuku cy'imibabaro, buri wese umweretse ikiganza cyawe, buri wese umweretse ukuboko kwawe, buri wese Mana uramwiyeretse, buri wese abonye ineza yawe. Urakoze kuko Mwami ukoze ibikomeye by'abantu badashobora wowe ubishoboye, kandi by'abantu batabasha wowe ubibasha, kandi by'abantu batabona ko bishoboka ubishoboye. Kandi turagushimiye none bibe nk'uko wabigambiriye, kandi usohoze icyo watekereje muri twebwe, mu izina rya Yesu, amen.